gatubaye kandi mse bakunzi binyarwanda tv ndetse na nyarwanda.com ahangaha turi ni ku kibuga cy'indege cya Kigali ni kibuga twaje gutegereza bamwe mu bakinnyi ba ekipe y'igihugu bagomba kuba basanga ekipe y'igihugu cyangwa basanga abandi bakinnyi bamaze kugera mu karere ka Huye aho bitegura umukino wo kuwa gatatu uzahuza ekipe y'igihugu Amavubi ndetse n'ekipe y'igihugu ya Zimbabwe ni mu mukino wo gushaka kalifikasiyo z'igikombe cy'isi kizaba mu 2026. Kuri uno munsi nk'uko nembabwiye turi ku kibuga cy'indege tukaba dutegereje umukinnyi Byiringiro Lague ukinira ikipe ya Sandvikens ikaba ari ikipe yakinaga icyiciro cya gatatu mu gihugu cya Suède ariko kuri ubu ngubu ikaba yamaze kuzamuka mu cyiciro cya kabiri uyu musore ndetse na mukunzi Yannick bakaba bagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo iyo ikipe izamuke mu cyiciro cya kabiri. Si Byiringiro Lague gusa uza kuba hagira ahubwo bo bita Mangwende cyangwa se Imanishimwe Emmanuel yamaze kugera mu Rwanda ndetse no bita Kasemiro nabo bakaba ari hano hiryaho bamutegereje cyangwa se bategereje Byiringiro Lague kugira ngo baze ko bamanuka ihuye bose bari kumwe muri rusange. Byiringiro Lague murabizi ko yageze muri ino kipe ya Sandvikens mu mwaka mu gihe wo bita Kasemiro nawe amazi iminsi mikeya agiye hanze y'u Rwanda mu gihe wo bita Imanishimwe Emmanuel nabwo akamwe mu bakinnyi bamaze igihe bakina hanze by'umwihariko mu gihugu cya Maroc. Ni mujye kure reka tuze kuba dutegereza Byiringiro Lague hanyuma namara kwagira tujyane ibiganiro bigiye bitandukanye ndetse dusange n'abandi bakinnyi nabo tugende tuganira nabo. Ni mujye kure Nishimwe Olivier Dembaba kugiye kuri mujye kuri kamera hari wabita Eric Munyantore cyangwa se Karikeza. Ikipe y'igihugu ndetse na Sandvikens ni ikipe iherutse kuzamuka mu cyiciro cya kabiri ugarutse mu Rwanda mbe na mbere katugwiye ikaze. Murakoze cyane. Byiringiro Lague ubuzima muri Suède bwarameze gute muri rusange umwaka w'imikino wagenze gute? Ubuzima muri Suède sinavuga ko bwabaye neza ijana ku ijana kuko urumva iyo ugiye ahantu bwa mbere ubanza kwiyadaputa kumenyana na bagenzi bawe kumenyera ibiryo byabo nimero nyine bibanza kugutunga ariko ubu ngubu nje maze kumenyera ndakeka umwaka utaha ningenda nzabamenyere nzi ibintu byose ukuntu bimeze. Bishyira ku murongo kabisa. Reka tujye mu kibuga ni ekipe navuga ko irwanye urugendo rukomeye cyane nyuma ikabona tike yo kuzamuka mu cyiciro cya kabiri idaciye muri playoff ndetse nabyo navuga ko mwahungaga n'umwaka mu kibuga ku bwawe byagenze gute muri rusange? Njye n'umwaka bitewe n'ukuntu nagiye ari ubwa mbere n'umwaka wangendekeye neza urumva kugenda ahantu utazanye n'abantu uzanye n'umuntu umwe gusa kwiyadaputa nyine biragora ariko nyine kuri njye n'umwaka wangendekeye neza naritwaye neza ndatsinda ya biri kimwe bigenda neza n'ikipe kuba dukora izamuye kandi mu cyiciro cya kabiri yari imaze imyaka 50 idakina mu kino cyiciro rero urumva ni amateka dukoze njye nanike nk'abanyarwanda ni ibintu byo kwishimira. Navuga yuko ku rundi ruhande umuntu yavuga ko ekipe izamutse mu cyiciro cya kabiri cyangwa se mu cyiciro cya mbere hari impinduka ziba twakitega ko n'ubundi stili
ukubona ikipe wenda evaluation ishobora kuzabura cyari muri ikipe cyangwa hari n'amakipe yatangiye kubenguka amakipe ndafite ariko n'umwe ndaye mu cyiciro cya kabiri ariko narebye gufata decision yo kugenda mu cyiciro cya kabiri mu yindi kipe ndabireka ndavuga ati ntabwo mpanga kuko urumva ngiye mu yindi kipe mu cyiciro cya kabiri byansaba kunda kwiadapta mu ndi bushyashya kumenya n'abandi bakinnyi mu ndi bushyashya ariko navuze ati reka ngo mpanga ko niho menyereye bizamfasha kwitwara neza umwaka utaha ariko mbonye ikipe yoheje mu cyiciro cya mbere nagenda ariko mu cyiciro cya kabiri yo ntabwo napfa kugenda iracyahari uje witabire ubutumire bw'ikipe y'igihugu kwa gatatu ifite umukinnyi uzakinamo na Zimbabwe ni ikipe ifite umutoza mushya intego zanye muri ikipe y'igihugu nk'umwe mu bakinnyi bamaze kwimenya ndetse no kugenda bayifasha mu bihe bitandukanye n'izi intego ngenzi zanye mu ikipe y'igihugu ni ugutsinda kuko nimba nabyo tugisebo tumaze iminsi dufite ibintu by'igisebo nyine tudatsinda tudaha abanyarwanda ibyishimo intego nzanye ni uguha abanyarwanda ibyishimo tugafatanya na bagenzi banjye tugatsinda tukitwara neza abanyarwanda bakongera kujya kuri stade bishimye bakanaza gufana ikipe bayishyigikiye umutoza mwigeze muvuganaho umutoza mushya oya ntabwo yigeze tuvugana yavuganye n'umutoza wanjye unoza muri Sandvikens babikumenyesheje nka gihe uzaza sinibuka ngo n'amatariki yayo gusa ni nyuma y'ibyumweru bibiri mbere ko bahamagara abanyarwanda noneho bahe ubutumwa bwo kuwa gatatu abanyarwanda ubutumwa ni abanye no kwitabira amace bakaza akadushyigikira bakumva ko nyine ari igihugu cyabo baje gushyigikira bakaza nyine tugahuriza hamwe kandi duhurije hamwe ndabizi ko twabigeraho ni ukuza kudushyigikira wari ukumbuye iki mu Rwanda ndana nk'umbifi nk'umbifi ubuse ko ugiye kwita gutwara wowe bona gihe cyangwa oya ara ndakeka ara kuri lokale ntabwo nayibura baramfasha nabo babinkorera kabisa umwana sa mubonye umwana mubonye nawe mbamukumbuye cyane madamu bose basanze bameze neza bameze neza cyane reka tugushime kandi tukwifurize umukino mwiza sa murakoze mama mugisha